ikaze none hano kuri shami tv aka kanya tuvugana umumirwano umutwe w'inyishyamba w'ibihumbi makumyabiri na gatatu uhanga n'ingabo za leta ya kongo hamwe n'abo bafatanya iri kubera akarenga no mu kirori rwe yasize uyu mutwe w'inyeshyamba uhanuye indege ntoya yo mu bwoko bwa dorone yifashishwaga n'ingabo za leta ya yakunga mu gace ka kiro iyi ndege rero yifashishwaga mu gufata amafoto inyeshyamba zo y'abinyeshya makumyabiri na gatatu zabaga ziherereye ndetse uyu mutwe ukanavuga ko kenshi yazaga iherekejwe n'izindi zikoresha ibisasu iyi ndege rero yarashywe n'inyeshyamba zo makumyabiri na gatatu mu gihe n'ubundi imirwano ikomeje iri kubera muri bino bice bya karenga ndetse no mu nkengero zayo iyi mirwano rero dore uko byifashe ngira ngo murabizi hamaze iminsi hari imirwano itoroshye mugasanga aka gace kari aka farde se mukanya ugasanga iyo makumyabiri na gatatu niyo igafite ahanini usanga bituruka ku bitero farde sigaba kuri makumyabiri na gatatu hanyuma iyo makumyabiri na gatatu ikitabara mu buryo buri porofesiyoneri nk'uko bikunze kuvugwa n'ubuyobozi bwa makumyabiri na gatatu rero bakunze mudukurikira reka turi gutinda rero mu nyuma yo kubagezaho amakuru yibyari ari biri kubera imweso uburyo besuranye kakahava uburyo ingabo za m 23 na gatatu zakoze ibikorwa bidasanzwe muri iyi minsi nk'inga hishize hari rero noneho agace hari inkengero zegereye uwo mujyi wa mweso uyu mugi wa mweso wenda niba mubasha kumva ibyo ari byo mweso ni agace ni agace karwanirwa cyane ni agace karwanirwa cyane ku buryo iki gice kimwe iyo kigafite dore baba bafite poe sitarategike ku buryo biborohera kuba babasha kugaba ibitero cyangwa kuba babasha gukora ibikorwa byo bya gisirikare mu buryo bworoshye cyane rero agace ka mweso ni agace kari poe sitarategike ku buryo buri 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 gice kuba kiba gifite aka gace biba ari ikintu cyiza cyane cyane ngira ngo mu minsi yashize twababwiraga imirwano yari kuko yari iri mu duce twa nyiragongo teritwari ya, ya nyiragongo teritwari ya rucuru k'ibumba rero rero ikigaragara ndetse kimaze iminsi kiba ni uko imirwano noneho yimukiye muri tere ya masisi urabona ko masisi ariho hakomeje kuba imirwano ikomeje guca ibintu rero reka tureke gutinda kuko ni imirwano ikomeye iyi mirwano yongeye guhuza umutwe w'inyeshyamba mbe makumyabiri na gatatu n'ihuriro ry'imitwe yiswe wazalenda murabizi ko twababwiraga ko ufite urugamba ruremereye urugamba ruremereye ruheruke ejo bundi ubwo uhabaga ko ya makumyabiri na gatatu yambuye faridese mweso ubwo efadese yageragezaga kugaba ibitero kuri izi nge shyamba zo makumyabiri na gatatu rero indimi rwa ikomeye yongeye guhuza umutwe w'ingeshya mbe makumyabiri na gatatu niho ururyo y'imitwe yiswe wazalendo hamwe na faridese muri bwiza agace kabwiza igice uyu mutwe rero waraye warayiwigari ndetse ukaba wari urimo n'ibirindiro byabo nabyo bikigarirwa n'uyu mutwe uyu mutwe ufite urumva agace aka gace kose kabwiza ubu noneho kari mu minwa ya makumyabiri na gatatu tuni byagabwe n'ingabo za repubulika demokarasi ya congo zifatanyije na wazalendo hamwe na fderr iyi mirwanuro yatangiriye kuri axe ya mweso gashuga ndetse na pinga aho utwo duce mwe muhaturiye murabyumva cyangwa se nimba warahagenzura utwo duce turegeranye cyane rero nimirwano rero yatangiriye kuri akise ya mweso gashuga ndetse na pinka iyi akise mvuze haruguru rero yibasiwe na mayimayi nede sel na nyaturaha abazungu baturutse muri biya bice bitwaje imbunda zitandukanye zirimo izirasa amabombe n'izirasa bisanzwe bari bikokinze kabisa bari bafite bari bahagaze bwuma ariko birangira ya 23 na gatatu utwo duce kuko ni abantu barwana mu buryo buri kutari porofesiyoneri na gato ni abantu barwana bica bagira gute ngo kabindi byo ndeke kubigarukaho cyane ariko mwagiye mubibona uriya hanyuma kuri jtn ho haturutse eftel farde c na cmc aha ni kuri axel ya mweso gatsiro aha aho abo bari bayobowe na koloneri nibizi hamwe na regima yitwa anakonda nkubwire ngo e makumyabiri na gatatu yakubise uyu mutwe witwa anakonda induru ziravuga iyi ntambara kandi ntigeze ihosha koko kugeza n'ubu ngubu imirwano iracyari kubica bigacika muri biriya bice urusasu ruri kuvuza ubuhuha icyakora n'ubwo bimeze gutyo rero imirwano iri kubera mu nkengero z'umujyi wa mweso ariko ntiyageze mu mujyi rwagati ku buryo abaturage batahunze bari gutembera buhoro ubuhoro n'ubwo baba bafite ubwoba birumvikana bavuga bati isahani isatse wajya kumva ukumva ikibombe kikwikubise mu mutwe ibyo ngibyo ibyo ngibyo rero nibyo baba biteza isaha ku rero tukivuga kuri ibi ingabo zo mu mutwe wa takov takov murabizi ni izangabo zagiye gufasha ni ingabo z'uburundu zagiye gufasha efari de selo zibarirwa muri kivu y'amajyepfo muri Kahororo mu gace ka rurambo ho muri gupima yakiti bya kigo matri ya Uvira biriwe mu gikorwa cyo gushyingura imirambi igera kuri mirongo itanu n'irindwi y'abasirikare ba farideze n'abambari babo baguye mu mirwano yabereye muri ako gace ku itariki makumyabiri n'imwe z'ukwezi kwe cumi na kumwe bibiri na makumyabiri na gatatu iyo mirambo rero yashyinguwe ku munsi w'ejo ku itariki makumyabiri n'eshatu z'ukwezi kwa cumi na kumwe bibiri na makumyabiri na gatatu ahagana mu masaha y'umugoroba mu gace ka kahororo mu burasirazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo ni igikorwa cyakozwe n'itsinda ry'ingabo zo mu mutwe ugizwe n'ingabo dore ko faridec yanze kwitabira icyo gikorwa donc bari yaranje nyine barabashyingura abashyinga ubu na basirikare bagiye kuri 157 baguye mu mirwano rero yabaye kuwa kabiri tariki ya 21 kwezi kwa cumi na kumwe yahuje rero ihuriro ry'ingabo za Gumino ftrr pifi gmino niabantu benshi mitwe myinshi asigaye yarihuje na frdc kugirango ibashe kurwanya 2023 ariko byabaye iby'ubusa rero bari bagabye ibitero mu baturage bo mu bwoko bw'abatutsi batuye mu gace ka nyakamungu ubarizwa muri lokarite ya Kahororo, kahororororopoma ya kigoma muri terefone ya Uvira mu ntara ya kivu y'amajyepfo byavuzwe rero ko muri urwo rugamba rwo ku wa kabiri abaturage birwanyeho, birangira ririya huriro ry'ingabo za Republika Demokratike ya congo n'abambare babo bayabangiye ingata abandi bahasiga ubuzima gusa uwitwa Colonel alexis nyamusaraba ntavuga rumwe n'ingabo za takof nyuma yuko iriya mirwani irangiye kuko ashinjwa kwanga kugarura inka zanyagiwe muri kitembe rero isoko yacu dukesha iyi inkuru ivuga ko ziriya ngabo za takofu zasabye alegisi nyamusaraba kuzigarurira byanze bikunze maze ababwira ko zagarutse ariko ntizigeze zigaruka nk'uko ba nyirabyo babyivugira ubu rero ingabo za gumino na mayimayi ziri ku misozi ya nyarurambi hafi ya lokalite ya kitoga aho ngaho murahumva cyane ntabwo gunirwa mvuga byinshi rero ba efari dece ni abantu ufitehari ukuntu bagize bafashe hari ukuntu biyemeje gukorana n'imitwe yitwaje intwaro ubundi urabona hajya haza hama initiative akomeye cyane agamije gusenya imitwe yitwara gisirikare muri kongo ariko ubu bisigaye bigoranye cyane kuko ya mitwe bavugaga itavuga rumwe n'ubutegetsi ya mitwe yahohoteraga abaturage ubu nyine iri gufatanya na leta mu buryo mu buryo butaziguye ibintu n’ubundi bavuga bati ibu ibingibi turabona nuwe ntacyo byamara rero hari n'ibindi ubona bavuga bati nta mpamvu yo gukomeza gufasha frds kuko n'ubundi frds turayifasha ngo kurwanya n'imitwe itwara gisirikare kandi nanone ugasanga bakorana nabo ukabona nyine n'ibintu biri mu kavuyo abazarene rero batangiye kuburira na konti baramuka badahunze iyi ntambara bafatanyije n'ingabo za leta ngo bahanganye mo n'umutwe w'igishyamba makumyabiri na gatatu ko ngo irabamarira ku icumu kuko faridese ngo yakabaye abaye iyo iri guhunga mbere abandi bakahaziga ubuzima ibi byagaragaye muri radiyo y'abavazarendo yacicikanye ku mbuga nkoranyambaga ihurira iburira abavazarendo bagenzi babo n'ubutegetsi bwa repubulika ya demokarasi ya kongo bacecetse ko bananiwe intambara bahanganyemo n'umutwe w'inyeshyamba ye 23 avuga ko 23 ibasumbye imbaraga kandi ko bamaze guhirikaguhurira ku rugamba ni audio rero yatanzwe n'uukongomani ejo k itaki makumyabiri aho yanavuze ko aherereye igoma mu murwa mukuru w'intara kivu ya, ya majyaruguru mu gutanga iriya audio rero yakoresha urimi rw'iisoahiri ugenekereje mu kinynyamurenge yagize ati iriya ndambara turimo na 23 twebwe wazarendo twaratsinzwe n'ubwo ubuyobozi bwa leta yacu batabyemera faridece yarakubiswe nabi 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 cyane yakomeje agira ati rero ubutegetsi bwacu nibutareba neza abasirikare ba FDC fdl n'abasirikare b'uburundi bazashirira muri iyi ntambara emuventura ifite imbaraga nyinshi donka nibyo yivugira muri iyo odiyo watangaga ari odiyo yasoje asaba ko wazarinda na guverinoma ya kongo bagomba kwicarana ayo makumyabiri na gatatu bakaganira ku buryo barangiza intambara iri hagati yabo kuko bavugaga ko n'ubundi urebye n'ubundi bari kurwanya ubusa usaba n'ubundi ntabwo iyo makumyabiri na gatatu mwabatsinda rwose ntabwo twabatsinda ziteye ubwoba iyo diyo rero yahamagaraga ko yumva yahamyaga ko abasirikare ba faride se efitel wagena bishwemo abantu barenga magana mirongo itanu abo ngo bapfuye kwa makumyabiri kugira ngo bare makumyabiri na gatatu uyu tariki yonyine gusa bati ku itariki makumyabiri intambara twarwanye abarenga magana mirongo itanu iyo makumyabiri na gatatu yarabishe byanze bikunze rero bakaba baraguye mu bice byo muri karenga muri tere ya masisi mu ntara y'ikivuy'amajyaruguru igihe rero makumyabiri na gatatu yigaruriraga agace kamwe sojeho ubundi nkuko nabi babwiye nyuma y'iyo diyo berekanye imirambo y'abasirikare benshi bo ku ruhande rwa leta ya kicukiro biciwe muri biriya bice ubonaga ari imirambo myinshi ibarwa mu magana wa zarendorero irimo gutanga inama yo kugirana ibiganiro no muventurwa mu gihe leta ya perezida ciseke itabikozwa ariko n'ubundi kutabikozwa nibyo ni bavuga ko bizarangira ahubwo abasirikare babo bashiriye ku rugamba kuko se bitwaye iki mwakicaye mwakicaye mukavugana mwaka mukavugana mukareba icyakorwa kugira ngo mu by'ukuri amahoro agarukaho kugira ngo mukomeze mushwane kugira ngo mukomeze n'ubundi turwane intambara tutazatsinda ubundi ibyo ngibyo byatumarira iki rero n'imirwano ikomeje kuba kandi urabona ko idafite gahunda yo guhagarara vuba ndetse